Ruboneka atera umupira muremure. Bugesera! Amakosa akomeye y'abadefanseri b'ikipe ya Rayon Sport bahuzaguritse imbere y'izamu rya Patient Ndikuriyo. Yebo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 , Faruk Sentongo! Ndani, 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 terekamo, terekamo! Umunota 14 w'umukino, Bugesera inafungua lango. Bugesera 1, Rayon Sport 0. Amakosa akozwe n'abadefanseri. Ruinda Faruk Seif arabinjirana neza cyane, abaguzagurika, umuzamu araryama, ashatse gukura umupira biranga, barongera birwanaho. Richard araza kubita umupira, ariko Ruinda Faruk Seif wari wamaze kubinjiramo tayari ahita aterekamo bawo. Bugesera 1, Rayon Sport 0. Ngira ngo iki gitego abantu b'inyamirambo barimo barakinjoyinga kurenza hano. Yebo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 , Faruk ushose umuzamu, mpira ukuramo nabi. Ni ikosa rya kabiri akoze kuva i match yatangira. Patient amusubizamo uwo bita Pacifique Dukundane, azenguruka stade celebra hano. Igitego Kwizigira uburyo kigiyemo, biragaragara ko gitsinzwe na Dukundane Pacifique, nyamara ishoti rya mbere ryashoswe na Faruk. Bugesera 1, Rayon Sport 0. Reka turebe, arayizamuramo Abedi, Abedi bamushyira hasi, ariko umusifuzi arasanze, aravuga ati ntacyabaye. Attention, contre-attaque ahubwo ya Bugesera, contre-attaque, contre-attaque ya Bugesera. Umupira bawushyira hariya, arawuzamukana Yakubu, Yakubu ku ruhande rw'ikipe ya Bugesera, kina neza cyane Yakubu mu rubuga rw'amahina, bati ni penalty ikipe ya Bugesera, penalty, peno, penalty ikipe ya Bugesera. Ngabo Isonga Patrick atanga penalty, abarayo bari kubita, bari kugura. Mbega Baravuga ati séquence! Habaye iki? Mbega séquence tubonye hano Kwizigira, mu gihe abareba barekaramaga ko bagomba kuba bahawe penaliti ku ikosa ryari rikorewe Abedi Biramahire, ekipe ya Bugesera yambuye umupira, umusifuzi amaze kubisanza barihuta bageze muri surface de réparation, habaho gukoranaho, umusore w'ikipe ya Bugesera aryama hasi, umusifuzi ati ni penaliti y'ikipe ya Bugesera hano. Aba rero ntibabyumva, barashaka kwinjira mu kibuga, abatoza, abakinnyi, abafana ntibumva ikibaye hano kure. Mama mia! Hey! Santa Maria! Hey! Iki ni icyo abantu batekerezaga Hey! mbere y'umukino. Hey, hey! Hagomba kuba ikintu kidasanzwe uko Hatari, byagenda hatari. kose. Hoho! Mu gihe rero yarekramaga penaliti, amasegonda 30 gusa, yarekaramaga penaliti, nta n'amasegonda 10 havamo anyuzemo. Contre-attaque ya Bugesera, avuga ko Bugesera ahubwo penaliti iribuze kuba iya Bugesera. Nyagasani, abakinnyi Yusufu ba Rayon Diagne we yavuze ntibabyumva, ati reka nkubite umusifuzi ruzaca Imana. Ntibabyumva, ntibiba. Abandi bakinnyi baramubwira ati we Yusufu Diagne, reka ibyo. Yusufu Diagne ati Abafana reka ibyo. barimo gusa abakinnyi kuva mu kibuga. Mwireke, baramubwira ati wituma tubona n'ikarita y'umutuku itari ngombwa. Oh la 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 la! Bati nayisifuye, nayitanze. Yusu Diagne abwira umuzamu ati sohoka mu izamu, ntabwo mbyemera, ati penaliti Arimo ntabwo nshobora aramusohora. kwemera. Nibyo, Yusu Diagne Aravuga ntabyumva. ati pasi, yasohoka mu izamu, ntabwo Asohoye mbyemera. umuzamu mu izamu hariya, Ati, n'abafana ntabwo bati nibyo. mbyemera. Abafana bati Yusu muve mu Diagne kibuga. ati muve mu kibuga, abafana ati muve mu kibuga. Abafana bati muve mu Bati muve mu kibuga. kibuga. Oh la Yusu la. Diagne ati sohoka, ntabwo nakwemera kujya gufata iyi penaliti. Yusu Diagne, abakinnyi ba Rayon Sport bamwirundaho. Kwizigira, Baravuga stade ati irimo Yusu abafana batari Diagne. munsi y'6000 hano. Barimo baravuga ati navemo. Oh la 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 la! Hey. Nibyo, umuzamu amusohoye Diagne hanze. arimo ararira, avuga ati ntibishoboka. Oh la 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 Ati la la! ntibishoboka, ati ntabwo umuntu ashobora kutwiba tureba. Yusu Diagne arimo ararira, amarira yamushizemo. Iyi Afata- niyo baruwa Rayon Sport yanditse Kwizigira mu minsi 2 ishize, federasiyo y'umupira w'amaguru mu Rwanda. Ibaruwa kamarade SG wa Ferwafa asubiza avuga ko babizi uburemere bw'umukino, ndetse bazagerageza guha umukino abasifuzi bafite inararibonye. Abafana ba Rayon Sport bati muvemo, barimo bararirimba ngo muvemo. Nibyo. Muvemo. Nibyo, biri hano kuri Hey. stade y'akarere ka Bugesera. Ibi ngibi umuntu yagomba kubyitega kubera ko Cyane cyane. kubera ko abasifuzi n'ubundi ntibavugwagaho rumwe. Bibaye ngombwa ko polisi bamanuka ari benshi cyane, bagatangira kubadeployinga, bababwira ati: "Muze kuba mucunga umutekano, hatagira umufana winjira Kwizigira, mu kibuga." Dusubize abantu inyuma gato. Hey. Aba basifuzi Rwanda Premier League yabatangaje uyu munsi, ariko hashize iminsi 2 Rayon Sport yanditse ivuga kuri buri musifuzi, kuri abasifuzi n'ubundi bari kuri uyu mukino, ivuga ko itemera ubutabera buzatangwa n'abasifuzi batemewe na FIFA. Ibyo federasiyo yasubije ivuga ko atari Rayon Sport yipangira abasifuzi, ndetse ko federasiyo izi uburemere bw'uyu mukino, bazatanga abasifuzi bafite experience. N'ubundi urutonde rwagiye gusohoka, rusohoka ruriho bwana Eric, ruriho bwana Ngabayisonga Patrick. Uwo Ngabayisonga n'ubundi akaba ariwe mu by'ukuri wazengurutswe n'abakinnyi ba Rayon Sport. Aka kanya umuzamu yagarutse mu izamu, yemerewe guterwa penalty. Ibyo muherekeve, umuzamu arimo aramutuka, amubwira ati: "Toka, toka, toka, urambwira iki wowe?" Uwo bita Muhirekeve afite akazi katoroshye. Serumogo Ali Omar yajya mu izamu, yanga gusohokamo, ariko Muhirekeve aramubwira ati: "Mwihangane, mureke batere, nta kundi." Nta kundi byagenda, bagomba kwemera Eba, bagaterwa penalty. Nta kundi, baraterwa penalty, nibyo. Ibi biranyibutsa umukino w'i Musanze ubwo Musanze yakinaga na Penalty rwose. APR FC. Ku munota wa 8. Uribuka match Musanze muri iyi saison, n'ubundi Musanze ikina na APR FC. Gusimbuza ku ruhande rw'ikipe ya Rayon Sport. Elenga Kanga. Elenga Kanga Junior akaba agiye kujya mu kibuga. Arasimbura nde? Elenga Kanga Junior, Elenga Oh la la, Kanga Youssou Junior. Diagne wanze kubyemera mu Youssou by'ukuri. Diagne yanze kubyemera, arimo aratuka abasifuzi bose. Ageze ku wa kane witwa Yibura, aramubwira ati: Baraza "Mwe kumuha ikarita mwabajura mwe itukura. muri hano." Baraza kumuha ikarita itukura. Ati: "Ni abajura bari hano, ntabwo ari ikindi." Ariko nyine nibyo bimeze uko bimeze. Ose Adama Bagayogo se wambaye Asimbuye 97? Adama Bagayogo. Adama Bagayogo. Umukongo Braza witwa Junior Prince Elenga Kanga akaba asimbuye umusore ukiri muto w'umunyamali Adama Bagayogo ku penaliti igiye guterwa na Umar Umar Abba. Abba. Natsinda iyi penaliti, araza kuba ari ufite ibitego byinshi kurusha abandi bose muri iyi Umar saison, ibitego Abba. 14. Omar Abaritakuma, attention, reka turebe. Goal! Goal, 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 goal! Bugesera, Bugesera 2, Rayon Sport 0. Uwo bita Omar Nying ndetse n'uwo bita Abedi Biramayire bajya gusereburana n'abafana ba Rayon Sport. Hariya amaboko barimo barazamura, sinzi icyo barimo barababwira. Bababwira ati: "Byashoboka ko twabyishyura." Bababwira ati: "Mutuze." Barimo baragenda, basinze ibintu barimo barajugunya mu kibuga, menya. Barimo Turakumva cyane, Ruvuyanga. Penaliti y'ikipe ya APR hano nayo irabonetse. Penaliti y'ikipe ya APR hano nayo irabonetse kuri uyu Komereza, munota komereza, wa Ruvuyanga. 12 w'igice Komereza, cya kabiri. Ubwo ni abantu iminota bamenye. 60, 57. Hano Ku munota 57 rero, ngo iki, Kwizigira? Abantu icyo navugaga, iyo penaliti tugiye kuyivuga, ariko abantu bamenye ko i Bugesera umukino wabaye uhagaze kuko abafana barimo baratera ibintu, Umukino wabaye amabuye impraticable. n'amacupa. Abafana ntibumva ikintu kibereye Barimo hano. barabitera abasifuzi. Abakinnyi n'abafana n'abatoza ba Rayon Sport barimo barasaba imbabazi. Byanze, byanze. Izo ni boom uri kuva muri Match mikoro. yanze, match yanze. Ogeza penaliti ya Komeza, PRF. ogeza. Ruvuyanga. Kabisa, penaliti y'ikipe ya APR rero, penaliti y'ikipe ya APR iraterwa na Sheikh Jibril Watara, nawe afite ibitego 9, arashaka icya 10. Sheikh Jibril Watara, Burkinabe. Attention, nta gisa nayo. Serge agiye mu izamu. Penaliti y'ikipe ya APR. Attention, reka turebe. Musifuzi Ngabonza Jean Paul ajya gutanga amabwiriza ku muzamu hariya Serge w'ikipe ya Gorilla. Attention, penaliti y'ikipe ya APR. Attention, reka turebe. Sheikh Jibril Watara, Sheikh Jibril Watara. Attention, reka turebe. Jibril Watara, goal! Sport. Sens unique nziza cyane, sens unique nziza cyane. Cheick Djibril Ouattara areba umuzamu, ntagisa nayo. Serge uburyo ahagaze, Serge ava yari ahagaze, abaribo bamutera. Ikipe ya APR ibona igitego cyayo cya mbere kuri uyu munota wa 59 ushyira 60. APR 1, ikipe ya Gorilla 0. Abafana ba APR bose bose barashwanya.